Kugira ngo ni rudomo. Muceceke. Mama, uri wabaye iki? Uraje? Ubwo bwatsi nibwo uzanye? Ni ubwatsi bwabuze da. N'ubu ni bwinshi mbonye. Mana nagondwa nabwo noneho sarakwica. Sarakwica nta n'ibindi muravuga. Ubwatsi bwabuze, ubwatsi bwabuze. Ubu ubwo wibwangiza kuri dore bwabuze. Nzi icyo murabonana. Wagiye kuryama kuri gusinzira se? Ndabanjayo. Mwatetse? Birahari. Genda urye ariko sinzi ko satuma ubimira. Muzabinyaruriye ukabizana hanze nyine. Cyonzi. Aha. Aisha muji. Bite byawe? Byiza. Ubu kuva igihe nagende nkubwa ngo ujya kwahira inka, ubwo nibwo bwatuzanye. Bwatize ko bwabuze. Ariko wigize ibikisha. Ntabyo. None muraza ubazanye ngo ibiryo byahiye. Kurya ni ngombwa ariko. Ubu wowe uri inka ubwo bwatsi waburyo ugahaha. Ubwatsi bwabuze. Ariko wa mwana wigize ibiki? Ntabyo ariko. Ubu mbwije ukuri wigize ibiki? Ntabyo. Kandi reka nkubwire. Sigaye Akariko sigaho. Ariko mana yanjye, ubu kuko nzabigenza ngire kubyara umuhungu umwe ajye no kunanira. Mana ishobora byose. Ibi ntabwo nzabyemera rwose. Ibi ni ibiki? Iko wa mugore we. Ubu uriya mwana si umuneza. Ariko se muguteza. Uriya mwana kuki adasigaye yumva no kubera iki? Niba kunanira uri se ninjye uzamushobora. Aha. Mana ishobora byose. Reka mbanze nkubwire. Uyu muhungu wawe nutamwitaho ngo umuhane nk'umubyeyi we. Nibitaba ngombwa mwese muzansohokera mu rugo mugende. Aha. Niko bimeze. Ndamuhana. Wamuhanye wowe se? Muzansohokera mu rugo mugende. Mbonye ushoboye no kumushidikana.